Ndabaramutsa bene data, ndabaramutsa muri gitondo kandi mbifuriza amahoro y'Uwiteka. Uyu munsi ni Imana yawushyizeho ngo wishime unezererwe kandi unezererwe muri Yesu Kristo. Nta handi twakura kunezererwa, nta handi twakura ibyishimo uretse mu Mwami wacu Yesu Kristo. Haleluya. Niyo mpamvu rero bene data ni ukuri wishime. Haleluya. Ntureke Satani ngo ize kwiba umunezero wawe, ntureke Satani ngo ize kwiba amahoro. Oya, uhitemo neza uvuga uti Imana, uyu munsi kubera ko ari njye wawushyiriyeho, haleluya, ndi bwishime, ndi bunezererwe. Haleluya. Uyu munsi urambera umunsi mwiza, uwaturemo icyo ushaka kuwaturamo. Haleluya, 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 haleluya. Uyu munsi rero ndashaka kubaganiriza ku ijambo nk'uko nsanzwe mbikora kandi Imana yabimfashijemo. Haleluya. Kandi namwe mukambera umugisha no kuri mu masengesho yanyu, encouragement, Imana izajya ibamera umugisha no kuri. Haleluya. Ni ijambo ryerekeye gukira. Haleluya. Gukira indwara mu mibiri yacu. Ni ukuri hari indwara nyinshi kuri iyi si. Umva, hari indwara nyinshi ku buryo wibaza n'abantu bazita amazina, ahantu amazina bayakura ukahayoberwa. Haleluya. Ariko icyiza ni uko dufite izina risumba ayo mazina yose. Uko bakwita ayo mazina, twebwe dufite izina rigira gute risumba ayo mazina yose y'izo ndwara. Tugeze no mu gihe ko umukristo agomba kumenya ko ugomba kwanga, kubyanga kurwara. Umubiri wacu ntabwo waremeye indwara. Umubiri wacu waremewe ko umwuka wera aba muri wo. Haleluya. So indwara bivuga ntabwo indwara yabangikiranya yaturana cyangwa se ibe mu mubiri umwuka wera arimo. Haleluya. Ariko byo byose tugomba kubigiramo ubumenyi kugira ngo na Satani ye ikirwara cyose yazana mu mubiri wawe azevuga turiya mudamu, uriya mugabo yari isobanuye ko umubiri we ari ingoro y'Uwiteka. Ntabwo ari indwara zitaza, umva, ziraza zifite n'amazina atandukanye. Haleluya. Haleluya. Ziraza zigatera hirya, ariko ifopa ko tuzemerera. Haleluya. Ngo izire mu mubiri wacu, ziture, zigenda no zigera no hirya no, umva, zive mu nda, zigere mu maguru, zigere mu mugongo wacu, zigere mu nda, zigere hoya. Tugomba guhagarara muri autorite mu bubasha umwami Yesu yatuhaye. Haleluya. Tukirukana izo ndwara. Umva, ni amahitamo yacu. Nkuko nabivuze, indwara zirahari, ariko hari abantu zimereye nabi, hari abantu zirembeje, hari abo zakuye mu kazi, hari abo zakuye mu rugo, hari abo zakuye mu bintu byinshi bakoraga. Haleluya. Atari uko badashaka kuba bazima, bashaka kuba bazima. Buri muntu wese yifuza kuba muzima, ariko icyo nkundira ijambo ko ari ukuri rero, ijambo ry'Imana riza kugira ngo ryongere twibutse ko, haleluya, nko muri Yohani 3 igice cya 1 umurongo wa 2 ravuga ngo ukundwa ndagusabira kugira ngo ugubwe neza muri byose, ube mutaraga nk'uko umutima wawe uguwe neza. Mbega ukundwa ndagusabira kugira ngo ugubwe neza, ube mutaraga. Ube mutaraga mu cyongereza bavuga ngo be in health. Haleluya. Ube mutaraga nk'uko umutima wawe uguwe neza. So gukira kwacu, kutarwara kwacu, haleluya, kugira ubuzima buzira umuze, hariya n'iki Imana yifuza. Nta mubyeyi n'umwe sijye kubeshye, nawe wewe nawe umubyeyi wifuza kubona umwana warwaye, ntibazakubeshye. Hari igihe n'umwana ashobora kurwana akaremba, ukifuza ko iyo ndwara yakuzaho nk'umubyeyi, si byose umubyeyi nyamubyeyi, kugira ngo umwana wawe ntagire icyo arwara. Niko bigenda ku mubyeyi nyamubyeyi. Noneho ibaze data wo mu ijuru, ese ugira ngo yifuza ko twarwara? Ese yifuza ko warwara? Hoya. Nimba ko kumwita umubyeyi, nkuko nawe uri umubyeyi, haleluya, utifuza ko umwana wawe arwara, kandi ukamwita data wo mu ijuru, haleluya, wowe wumva ko yifuza ko twarwara? Haleluya, haleluya. Muri Petero wa mbere 2:24 natubwira ngo ubwo yikoreye ibyaha byacu mu mubiri we abibambanwa ku giti, kugira ngo dupfe ku byaha duhere ko tubeho gukiranuka. Imibyimba ye niyo yabakijije. Nguko yikoreye ibyo byaha mu mubiri we abibambanwa ku giti. Haleluya. Kugira ngo dupfe ku byaha duhereye ko kugira ngo
dukiranuke, ngo imibyimba ye niyo yabakijije, ngo by his stripe we were healed, niyo yadukijije. Bivuze ko hari ibintu Yesu yarangije ariko tukigenderamo, hari ibintu tutagombaga kurwara kubera ko Yesu yabirangije, sibyo se? Ariko binsaba njyewe nawe kugira ngo tugire that deep knowledge, bwa bumenyi burenze ubw'imitekerereze yacu, kwa kundi Imana iguhishurira ko umubiri wawe ni ingoro y'Uwiteka. Bivuga ko n'icyakwataka cyose, yaba ari kanseri, yaba ari sida, yaba ari n'umutwe, yaba ari migraine, yaba ari stroke, urabwira umubiri wawe uti wa mubiri we ntago wemerewe ko iyo ndwara ikujyamo. Haleluya. Ugafata ugahagarara uti mu izina risumba amazina yose, wa ndwara we sohoka, wa bubabare we sohoka, wa migraine we sohoka. Tugahagarara muri iyo autorite kubera iki? Imana aricyo yifuza, bene data. Izi ndwara rero tubona, haleluya, biratubwira ngo by his stripe, kubw'imibyimba ye we are healed, twarakize. Haleluya. Muri Yeremiya 33:6 tukavuga ngo ariko rero nzabazanira kumera neza n'agakiza kandi mbakize, ndetse nzabahishurira amahoro n'ukuri bisesekaye. Ngo ariko rero nzabazanira kumera neza, I will bring health and cure, niko mu Cyongereza bavuga. Nzabazanira kumenyera neza n'agakiza kandi mbakize. Haleluya. Ndetse nzabahishurira amahoro n'ukuri bisesekaye. Iyo utarwaye ufite amahoro, iyo umubiri utakurya uba ufite amahoro. Sinjye kukubeshya, umubiri urababaza bene data, iyo urwaye indwara idakira umaranye igihe. Niyo mpamvu n'ukanya tugiye gusenga, n'ukuri tugiye gusenga kuko twange iki kintu cy'agasuzuguro cyitwa indwara. Izo arizo zose ziza zikajya mu mibiri yacu igaturamo ikaba yahamagarira mugenzi wayo, tumva hano harimo umwanya nawe ngwino, igahera mu nda ikagera hehe. No. Umubiri wacu ni ingoro y'Uwiteka. Haleluya, ni ingoro y'Uwiteka. So iki twifuriza ari Imana nuko tubaho nta ndwara, kandi birashoboka. Singiye kukubeshya, nta kidashobokera Imana. Birashoboka ko, haleluya, niyo yohereza ijambo. Haleluya. Muri Zaburi 107:19 yavuze ngo maze bagatakira Uwiteka bari mu byago akabakiza imibabaro yabo. 20 akavuga ngo akohereza ijambo rye akabakiza indwara, akabakiza kwinjira mu mva zabo. Bivuga ko ni indwara umuntu ashobora kurwara, indwara ikamwica bakamuhamba, ngo ariko Uwiteka iyo umuhamagaye ngo yohereza ijambo rye ngo akagukiza iyo ndwara, ngo kandi akagukiza no kwinjira mu mva ye wari ugombaga kwinjiramo kubera indwara urwaye. Bivuze ko birashoboka bene data. Twabibonye kuri Ezekiya, Imana yamutumagaho umuhanuzi ngo nagenda afunga ibye. Haleluya. Nguko igihe cye cyo gupfa cyari kigeze kubera indwara yarwaye. Ariko Ezekiya aravuga ati ngo arebe ivuri, ngo yerekere ivuri. Atangira kwibutsa Imana. Imana yabigenje gute? Ntiyamukijije, ikamuha n'igihe cyo n'iminsi myinshi n'imyaka myinshi yo kubaho. Bivuze ko natwe rero umva, hari ibyo tugomba kwanga, kuko ijambo rero twibwiriye ngo maze bagatakira Uwiteka. Haleluya. Ngo mu byago, muri izo ndwara, ngo akabakiza izo ndwara, akabakiza iyo mibabaro, ngo akohereza ijambo rye akabakiza indwara, akabakiza no kwinjira. Hari abo Satani bateganyije kwica, sinjye kukubeshya, kandi igihe cyabo kitageze. Haleluya. Ngo Imana igikiza abantu rero kwinjira mu mva ziba zateganyijwe ko binjiramo. Haleluya. Niyo mpamvu mpagaze muri iri jambo mu izina ry'Umwami Yesu Kristo. Haleluya. Nirukana ikintu cyitwa indwara zose zaba ziri mu mubiri wanyu. Nirukana ikintu cyitwa sida, nirukana ikintu cyitwa kanseri, nirukana ikintu cyitwa stroke, nirukana ikintu cyitwa diabete, nirukana ikintu cyitwa gifite izina ryose ry'indwara mu buzima bwanyu mu izina rya Yesu. Nirukana indwara z'amavi, nirukana indwara z'imigongo, nirukana indwara zo mu mutwe, nirukana indwara za migraine, nirukana indwara z'amagufa,
z'amagufwa, ndirukana indwara z'amaraso, ndirukana indwara z'amaso, ndirukana indwara zose zaba zaraje mu mubiri wawe zigatura zikagumamo. Muri aka kanya ndahagarara mu izina risumba amazina yose, mu izina risumba indwara zose, mu izina ry'umwami Yesu Kristo, nirukana muri aka kanya mu izina rya Yesu. Mwami mwiza, mubyeyi w'abami, ohereza ijambo ryawe, haleluya, ukize indwara z'abana bawe, ukize indwara z'abana batoya, ukize indwara z'abamama, ukize indwara mu bagore, mu bapapa, mu basore n'abakobwa, ukize indwara. Mubyeyi mwiza, ufunga imva zose zagomba kumira abantu uyu munsi, kubera ko indwara zari zibamereye nabi, indwara zari zibarembeje, kubera ko dogiteri yababwiye ko bafite iminsi mike yo kubaho. Mwami, ubongereho iminsi yo kubaho, ubakize indwara, ubongere iminsi yo kubaho, ufunge iminwa y'imva mu izina ry'umwami Yesu Kristo. Ijambo ryawe niko ritubwira ngo urabishoboye, kandi twizeye ko ushoboye, kandi ushoboye no gukora ibirenze ibyo dutsengera muri aka kanya, ushoboye gukora ibirenze ibyo twibwira Mana. Haleluya. Niyo mpamvu mpagaze mu izina rikomeye, mpagaze mu izina rya Yesu Kristo, ngusaba mwami Yesu Kristo ngo ubakize indwara zabo, guhera ku mutwe kugera ku birenge, indwara z'amaraso, indwara za diyabete, indwara za kanseri ziri kwica abantu. Umwuka mubi wa kanseri ndawusohora mu bantu benshi. Uwo mwuka mubi wa kanseri, ntitaye ahantu kanseri yicaye mu mubiri wawe, ntitaye ahantu kanseri itangiriye, ntitaye ko kanseri ngo yakwiriye mu mubiri wawe, muri aka kanya umwami Yesu Kristo arashoboye kugukiza izo ndwara, kandi agafunga imva yari igutegereje ngo ujyemo. Mwami mwiza, ndagushimye ku bana bakunze ko hari igikoretse, ndagushimye ku bana bakunze ko hari indwara zikize, ndagushimye ku bana bawe mwami Yesu Kristo bari bamaze igihe mu bitaro, impinja, abana batoya, abamama, abapapa n'abasore n'abakobwa bari bihebye kubera indwara barwaye. Mana, ndagusabye mubyeyi mwiza ku bw'ijambo wohereje muri uyu munsi aho bari hose, mu izina rya Yesu. Bene data, nimwakire gukira, nimwakire gukira indwara yose waba urwaye, uhagarare wizere wakire, kuko Imana irashoboye, Imana irashoboye. Mwakire amahoro, mwakire kurama, imva nyinshi zifunzwe ku bwanyu, kubw'umwami Yesu Kristo, kubw'ibyo yadukoreye, kubw'ibyo yarangije, mu izina ry'umwami Yesu. Nimwakire maze mugurwe neza, mube bataraga mu izina rya Yesu. Bene data rero, iri jambo murisangize n'abantu bose. Umuntu wese waba uzi ko arwaye, ntabwo is not by might, ntabwo ari kubwawuruka, ntabwo ari kubw'imbaraga ki, ni kubw'umwuka w'Imana. Haleluya. Muryohereza abantu muzi baba barwaye, bamaze igihe barwaye, bamaze igihe indwara zarabagaraguye, kuko nzi neza ko Imana yacu ishoboye, kandi mpagararanye namwe mu kwizera. Duhagare mu izina ry'umwami Yesu Kristo ko hari icyakozwe mu mubiri yanyu. Imana ibahe umugisha. Ndabakunda cyane. Pastor Ruga. Amen, amen, amen.